nkuko muyivuze imyanzuro natwe twayibonye twaratibonye ku mugoroba ni imyanzuro ariko tutishimiye ahanini bishingiye ku gihe Ferwafa isohoreye niba mwarebyeho neza nabonye ko yasinywe ku itariki 22 z'ukwa karindwi Ferwafa irabizi ko dufite urugamba rwo guhangana n'ikipe ya Hilal guhangana n'ikipe ikomeye rero bisaba kuba abafana ubuyobozi abakinnyi ndetse n'igihugu cyose muri rusange kibari inyuma kugira ngo mwe mwakwitwara neza imbere y'ikipe mu mahanga navuga ko kuri Ferwafa ku ruhande rumwe ntago yatubaniye yakaba yarabiduhaye imbere cyangwa ikareka tukabanza tukava muri urwo rugamba turimo ntago rero twavuga ko twacitse intege urugamba rwo turarukomeza ariko ngarutse ku mwanzuro gatoya nuko Lyon Sport twabajwe ntabwo twishimiye imyanzuro y'imikirize y'urubanza rwacu na Minaert kubera ko twatanze ibyo twagombaga gutanga byerekana impamvu twasheshe kontra na Minaert ahanini ishingiye ko Minaert yari adufitiye amasezerano ariko muri icyo gihe yadutozaga staff bakorana n'abakinnyi baza kugumuka ndumva mubizi bavuga ko badashaka umutoza baranasinya muri icyo gihe rero nk'ubuyobozi twafashe icyemezo turavuga tuti ntabwo twamwirukana kandi dufitiye amasezerano tuvuga ko tugiye kumugira directeur technique mu gihe igihe cyageraga cyo kumugira directeur technique nibwo yaje kubita usanga umuntu muri stade akubita umutoza bita Hategekimana Corneille ndumva mumwibuka bari kuzanafatanya no muri direction technique ibinyamakuru birandika amafoto arafotorwa yitwaye nabi mu gihe tutaranabimubaza arongera arwanira aho umuterankunga wacu mukuru Score yari ari hariya Camp Kigali niho yari ari kwerekana igikombe cy'isi ajyayo ararwana ni ibintu nabyo nanone twafashe nk'ibindi bintu byanduza image yacu branding yacu umutoza wa Lyon Sport kurwana mu ruhame nabyo ntago ari byiza none akarwanira mu maso y'aba sponsor bacu nabyo ntago twabifashe neza ariko noneho icyaje gutuma dushyiraho akadomo nuko uwitwa Ivan Minaert ubwo USM Alger yazaga I Kigali niwe waje kuba umugide w'ikipe USM Alger kandi tugiye gukina ibaza umuntu ugiye kuyobora direction technique wari umutoza wa ukuzi byose yagiye kwakira ikipe ya adversaire mugiye gukina binatuviramo no gutsindwa umukino ibyo byose rero twarabiteranyije n'abanyamategeko bacu dusanga na makosa ndengakamere cyangwa akomeye ku mukozi ku buryo byatuma umukoresha we batandukana twarabivuze muri federation nawo ngo hari ibyo yavuze yisobanura hanyuma ariko biza kurangira imyanzuro tuyibonye kuriya ni imyanzuro ariko tutishimiye kandi tugomba kujuririra nk'uko komite twamaze kubyumvikana ese ubwo bujurire muri Ferwafa butagize icyo butanga n'iki kintu muteganya ntabwo nahita ntago nta muntu uyakanira umuhakanira hari ariko igihari ni uko usibye na Ferwafa dushobora no kwitabaza n'izindi nkiko yaba CAF yaba usibye na CAF yaba n'urukiko rusanzwe yawe yewe na TAS ibyo byose byageramo ubwo igihari ni uko bizanyura mu mucyo ariko igihari twe turajuririra ibyo baduciye ikindi cya kabiri nanavuga kuri iyi myanzuro nayo ntabwo tuvuga ko inafututse kuko niba mwayibonye mwabonye ko bavuga ko umutoza tuzamwishyura $35,000 by'amadolari ariko bagera aharangiza bakavuga bati umwavoka wamuburaniye watumye atsinda Lyon Sport igomba kumwishyura miliyoni y'amadolari ntabwo nibwira rero ko aba bantu basinyiriye abaruwa cyangwa bayanditse ni abantu bari saje ntabwo ari abantu navuga batize ku buryo batabanza gusoma ibyo bagiye gutanga sifite nko muri iyi myanzuro ni ibintu byo kwitondera iyi myanzuro rero ni iki cyemezo muri rusange navuga ko mu byo tujurira nabyo birimo kuko nibyo batwandikiye ubwabyo ntabwo bifututse ntabwo byumvikana Jean Paul urebye Lyon Sport yakunze kugenda igwa mu ikosa nk'iringiri ryo guhabwa ibihano Donadei yaraje amafaranga muratanga nitwirengagize ibyo muri CAF n'ubuyobozi bushya iyi kesi nkingi munaza kubyigaho gute kuri iyi ngoma nshya ya Lyon Sport nibyo mbajije ikibazo cyiza ntabwo umuntu yakwirengagiza ko amakipe yacu mu minsi yashize yari nta nubwo nahita semi professionnel yari amateur agenda azamuka ubu navuga ko ari semi professionnel hari urwego rumwe tuva tujya no mu rundi ikipe ya Lyon Sport rero nk'ikipe y'abaturage nayo ni ikipe rimwe na rimwe no kuyobora bigorana byagiye bigorana rero mu buryo bwa administration si uko ariyo kipe ya mbere ikennye cyangwa igize ite nta nubwo byumvikana uburyo ikipe nka Lyon Sport ikena ahubwo gahunda ubu ngubu dufite irangajwe imbere na perezida wacu
Munyakazi Sadat nuko ari uguteza imbere imiyoborere administration umuntu niba uri perezida wa Rayon Sports ariko ukaba ufite abagufasha nkuko twabashyizeho mu makomisiyo atandukanye buri wese akajya abazwa ibyo buri wese akajya abazwa ibyo ashinzwe akanabikurikirana akanabitangira raporo nkuko rero twanabigizemo imihigo dutangira iyi manda tuyifashijwemo n'umuyobozi wacu tunakanabimwemerera buri wese n'icyo ashinzwe buri kwezi azajya atanga raporo y'ibikorwa by'uko byagenze kugira ngo ibintu bigende neza.